Urebe umugore wawe, noneho ndamwiboneye neza ari kumwe na wa muhungu ujya umutereta, urumva? Ntabwo ari we bireba neza. Umva we, ndakubwiye ngwino urebe ka gahungu nyine karamutegereje, kandi bisi bagiye kubonana. Ngwino tubarye inyomeko nyine, turebe ibyo bagiye gukora. Urahagana he? Handi munsi ya cya giti nyine kiri haruguru y'akagari. Hariya ruguru y'akagari? Reka nze ndi hanze. Banguka, banguka rwose. Banguka umunota zeru ubungezeho. Meze neza. Biracamo cyane. Nashakaga empafu wandebera keza keza nyine kagezweho. Bitewe n'ubwiza ufite rero, kamurebera agaparufe keza cyane kabisa. Ewa nawe uzi keza. Anakarebe kabisa nawe nk'umuntu uzi ibintu bya emparufe cyane. Dufite akangaka n'aka yeshe, ni amaparufe meza cyane rwose. Karahumura neza. Gurisha gute se? Akangaka tukagurisha demi. Ni agaparufe keza wumve ngo mbese uzajya gatera uce mu muhanda buri muntu wese ahita. Cya twishyuye, turagurisha kuri telefone cyangwa turaguha mu ntoki? Nta kibazo, kunyishyura byo na hano se ko nta kibuze nawe kugira ngo nta mpamvu yo kwishyuza umukobwa mwiza nkawe. Ndagushimye rwose. Murakoze nawe. Merci. Merci aussi. Hanyuma se ko nakubonye nkumva ndakwishimiye, bakwita gute? Nitwa Jolie, ntuye hano i Nyamirambo. Yego. Yewe data we, buriya bagiye kugira gute? Uretse uzurebe, uretse uzurebe. Uretse abanyabwira ngo ndakubeshya. Ni mori ni. Yewe data we, kari agahungu uri kureba kariya dore yakona ari kwinjira. Reba, aramuhobeye. Aramuhobeye. Uzi ko amuhobeye? Yewe yewe yakona amwegereza. Do. Barasomanye. Biri. Biri. Oya, oya, barimo bararengera biri. Reka nicumu. Reka nicumu. Oya, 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 oya. Nje unisha kuvuga umuntu uramwitondera uko banza ukari. Yewe data we, yewe data we. Reba, reba. Mana yanjye, mana yanjye. Koko reba. Uzafata witonze. Uzafata witonze. Weretse nkamufatira hariya koko. Amahirwe asa rimwe buriya nakamufatiye hariya nkamufatira mu cyuma. Yewe data we. Waretse ujya witonde urebe neza by'amagambo. Biri wambabariye. Ariko itonde witonde urebe ibyo wagiye gukora. Wambabariye kumusabye imbabazi atagenda. Wimfata, wimfata. Mbabarira, mbabarira nkwereke. Mbabarira nkwereke. Mbabarira, mbabarira. Ndeka nkwereke. Ndeka ariko ndeka ndekure. Sheri none se ko nakubonye nkumva ndakwishimiye ko mbona uri umukobwa mwiza byatari. Nanjye ndishimye ni ukuri. Cyane kandi urakoze kunyakira neza. Yego. Wamfasha ukampa nimero yawe wenda nkazajya nkuvugisha tukaganira. Ntabwo nakwima nimero ni ukuri. Ntabwo nakwima pe. Wanyakiriye neza, wampaye keya nyinshi. Nta ribi. Sorry gatoya. Yego. Na shop yawe ni nini? Oya ntabwo ari cyane. Ariko biragenda nyine. Ewa usibye nyine by'ino minsi ariko urebye nta kibazo. Harya wambwiye ngo witwa Jolie? Nitwa Jolie. Gusa icyiza ni uko uzajya uboneka ukaza ukanadusura. Sinagoye namba se? Yes. Nzajya mvugisha. Nzajya nyura hano gusuhuza. Yego cyane urakoze. Yego urakoze. Wallahi mva ko n'ingendo noneho mbonye umukobwa. Sheri. Sheri. Karame. Muri isi ya Rurema uri umugore mwiza kandi ndagukunda. Urakoze Sheri. Kandi ndagukunda, ndakwishimira, uranezeza, umuhungu mwiza, imboga yanjye. Sheri, ntacyo uzamburana. Ariko Sheri. Iraryoshye. Ureba. Bon appétit chérie. Watetse neza rwose. Yego. Ku gihumbi cyawe. Bozo. Niko. Were wako. Ndagiye hombe. Zasanga watetse ibiryo bibi. Ugomba kumenya ko ugomba kurya neza ngiye biri. Nyine njye usiga amafaranga ahagije kugira ngo ubashe kurya ibiryo byiza. Se amafaranga y'iki? Mu isoko se? Hako si ubwo ko wagize uyu munsi nkabona ikiraka ubu iyo nza kuba ntacyo byagenda gute. Hari ikintu numva nifuza kugusaba wakinyemerera. Ikiyesheri. Chéri. Akagwa mu mutima wawe awukuramo ngenge nyine. Ndabikwemereye. Wow, chéri. Mana, koze. Sobona mu rugo rwacu habura iki koko? Kubera iki? Chéri, hari ibyo mba mbona bitagenda neza. Nk'ibihe? Reka nkubaze. Mutipe nakubonanye nawe kare muri gusomana uriya mutipe mupanga iki? Chéri, iriya ni inshuti. Uriya mwana twariganye. Mugasomana? Chéri, uriya mwana mba nyine mbanza waretse se ntabwo nagusobanurira. Kashengeye icyo mfa nawe ni kimwe. Ubushaka ngo buri gihe duhore dushwana kandi nta nawe bizatugeza. Uriya mutipe ni inshuti yanjye pe. Twariganye, twaranaturanye, mbese twahuye twari dukumburanye. Inshuti yawe mugasomana? Ako chéri, hashiri wajya umenya inshuti none se uragira ngo uburyo namusuhujemo wowe wabifashe ukundi. Ariko nta birenze pe. Chéri, ndagukunda. Mungu mwiza. Nta muntu utakwifuza. Ibyo mfite byose tuzabisangira. Nzaguha icyo wifuza, uranezeza. Mu bagabo bose nabonye, nahuye nabo, mu bahungu bose nahuye nabo, ni wowe, ni wowe. Wowe pe, uranyura. Senda. Ntabwo abakiriya bagomba kubura wasuka abazungu, wasuka abahinde. Nanse igihe igihumbi ugatanga mbaze ibihwanye n'amafaranga. Igihumbi nkunye kuvuga iby'amafaranga. Aramba ntabwo yabahagije. Igihumbi. Nose wumva igihumbi kigiye cyavamo uburisho kikavamo n'isosi chéri. Ibyo ngibyo ntabwo nzi ko igihumbi ari cyinshi muri iki gihugu. Ngomba kujya ndya imicupucupu isosi kama hii. Nari nijoro sosi mu gihumbi, mu gitondo mureti yo uraso y'igihumbi. Ibyo kuvuga igihumbi hano turaserera igihumbi ngiye ntazanye no kukivuga. Udushyimbo nabona ndumva ngiye nacize na peti, ndabona ufite courage. Bon appétit. Nzegera mbona ku meza iwanyu hatagaragara imisozi isa gutya. Ibintu byose nzajya mbikumenyera, ariko wicare utuze ntuzongere gusohoka hano. Wabinyemerera? Ushatse kuvuga ko nirwa nzerera? Ushatse kuvuga ko si wongeye kugira kabiri? Ushatse kuvuga ko nirwa ngenzerera? Oya, ariko mba ndi kukwereka imfubyi yumvira mu rusaku. Ushatse kuvuga ko nirwa nzerera mbese nakunaniye? Oya, ntabwo ari ukunanira. Shara umva nkubwire, mbanze nkubwire akantu gato. Sibyo, njye sinzerera kuko ndi umuntu mukuru. Niyo mvuze ngo mvuye aha ndagiye, mba ngiye mu bidufitiye inyungu. Chéri, ndashaka ko uguma mu rugo rwawe. Guma hano. Ariko chéri, ukora akazi, nkuhe icyo ushaka cyose nkizane hano mu rugo wanjye. Sibyo, sinkukunda ntubizi. Hari icyo nakwima nkufite. Ugume uvuga? Nzajya nkwica icyo ushaka cyose. Ni ukuri. Ibyo niwe wabivuze cyangwa ndi kurota? Sinkukunda. Chéri, ko tuziranye rwose. Mugabo mwiza, wakireka kwirarira kunyirarira. Abantu bose uri umugabo wanjye pe. Nigeze nkubwira ko nabikunda. Kila kitu chote uzajya gute gute. Ndashaka rero ko umuhungu bogari, ndashaka gukora ibituza, ndashaka kwishyurira gym. Ibyo ndabigushimiye chérie. Merci. None se nkubaze, ya modoka naguhaye nta kibazo? Oya ntacyo itwaye. Ubona ifite ikibazo uzambwire. Nzakubwira. Uzambwira ngo uhindurire muri yindi. Amafaranga ndayafite kandi niteguye gusangira nawe buri kimwe cyose, ariko nawe ntabwo nshaka ko uzajya uca inyuma muri twa dukobwa wirirwa wirukanka mu dukobwa tw'iki gihe. Ibyo ntabwo nabikora, ndagukunda cyane n'umutima wanjye wose. Nanjye nzagushimisha, nzagukorera buri kimwe cyose. Ariko reka mbanze nkwibarize. Chérie ndagukunda nta nubwo uzi hanze abantu bafite amafaranga. Ndabizi barahari. Mbanze mbikubwire, uzi hanze abantu bafite amafaranga. Chérie wambabare ukanyumva kwera. Ubwo uzi abifuza kuma amafaranga, ariko nkagenda mbakatira mbangira bamwe na bamwe nkagenda mbangira kubera iki? Kwa ko nkunda chérie. Chérie wananze ukampa 2000. Reka nkubaze chérie. Ashobora ujye umenya ko ufite umugore mwiza. Ariko chérie ikintu nziza nuko ntasiramuye. Yego. Icyo chérie nicyo gituma unca inyuma. Reka nkubwire ibyo saba ugiye kugera. Ubukomye urusyo akoma n'ingasire. Turi kujyana. Ese ubundi kuki utisiramuje? Uziko no mu bintu bintera isoni. Ndabitinya niba hari ikintu ntinya. Utinya iki? Gusiramurwa? None se ubwo wumva uri umugabo nyabaki ugenda mu muhanda nta gusa warangiza ukigira umuntu w'umugabo. Basi nzabikora. Basi. Ah uziko ngira n'isoni. Uziko ari igihe ngenda mu muhanda nkavuga ni niba hari nk'umukobwa mwaba mwarabonanye akabona mfite umugabo udasiramuye kwe. Chérie ni ikibazo pe. Chérie pe mva mubwire ibyo tubyihorera kuko njye nifite ikibazo cy'amafaranga. Ibyo kudasiramura byo basi kwisiramuza nzajya nicyo uzagushaka ayo mafaranga nzajya. Ashobora ubona njye nashatse umugabo w'umukire ntamubura. Ariko shapa ko yego umuntu uri board bimeze bite? Umuntu utari tayari mu kazi shapa. Urana akazi katakunaniye? Birireka nkubwize ukuri. Ndumva nta mbaraga mfite, sindi gutekereza neza pe. Mfite ibibazo byinshi mu rugo wanjye. Ariko narakubwiye wa mugabo we Pako, narakubwiye uriya mugore wawe. Uriya mugore ni indaya butwi ntuzamushobora. Ngira inama rero y'ikintu nakora. Umugore utaguhesha icyubahiro, umugore utakubaha, yirukana umujinga. Urana umugore wowe utunze umugore w'indaya mbaya. Cyagiye ntago natunga umugore nk'uriya mba nkuroga. Yirukana umusenzi. Nawe ubu ntabwo imodoka uzajya uzikora ngo zigende. Ndagutera n'umwaka. Ndabeshya. Ariko Biri, inama uri kugira mugenzi wawe ntabwo ari inama yo gucereza mugenzi wawe. Inama Bira kugira ntabwo ari. Wowe itungira umugore wawe, uriya mugore nta kibazo cye. Ariko ubwo mugore uramuziho ni shitani y'umutuku yigendera nikahaba nze. Reka itungira umugore wa Pako, uriya mugore ntacyo atwaye, twanamusengera bigacamo rwose. Wumva ibyo akubwira uyu nguyu, ariko njye nakugira inama, uriya mugore mwirukane kandi azakuzanira n'akatarazanwa mu mujyi wa Kigali. Ariko Biri mbona umunsi umwe azaza yikoreye intare mu mujyi rwose, aza yizanye yiyongwa yiva muri pariki. Mbona ungira inama nshuka Biri. Oya Pako itungira umugore wawe. Nubona atazanye intare mu mujyi wa Kigali uzangaye uriya mugore wawe.